Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Hadusome Luka igice cya 19, umurongo wa mbere kugera ku 10. Haravuga inkuru ya Zakayo. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibya Zakayo. Yesu agera i Yeriko arahanyura, nuko hariho umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Arirukanka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe, kuko yari agiye kunyuraho. Yesu ahageze arararama, aramubwira ati: "Zakayo, ururuka vuba, kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe." Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye baramwivovotera bati: "Dorere agiye gucumbika ku munyabyaha." Maze Zakayo arahaguruka abwira Umwami Yesu ati: "Dore databuja, umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane." Yesu aramubwira ati: "Uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu. Kandi Umwana w'umuntu yazanywe no gushaka ndetse no gukiza icyari cyazimiye." Amena. Imana ishimwe. Uyu munsi nagira ngo dusengere muri iri jambo ryo muri Luka 19, umurongo wa mbere kugera ku wa 10. Yesu agera i Yeriko arahanyura. Ni igitondo, Yesu akunyureho, Yesu agusange aho uri, aho yagambiriye kunyura muhurire, muhahurire. Uyu mwaka Yesu akunyureho, anyure iwawe, anyure mu byawe, anyure mu bawe, ko nahanyura birahinduka. Urabona ko Zakayo nawe yahuye na Yesu, ahari bunyure ubuzima bwa Zakayo burahinduka. Wari umunyabyaha ahindurirwa identité, arababarirwa, yitwa umwana w'Imana. Nuko hari umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi umutunzi, ashaka kureba Yesu. Yego, tubone Yesu mu buzima bwacu. Ariko urabona ko kureba Yesu tugomba guhagarara ahantu ari. Ndakwifuriza ko wahagarara ahantu ari. Hari ahantu Yesu ari. Yesu ntaba mu matiku, Yesu ntaba mu maganya, Yesu ntaba mu byaha. Yesu ashaka ko dukiranuka. Aho niho aba. Aba mu kumushima, mu mashimwe. Yesu abamo mu kumushima, mu kwibuka ibyo yadukoreye tukamushima, mu munsi tukareba ibyo yakoze tukamushima. Hareruya, hareruya. Mu gukora ibyiza aho Yesu arahaba. Ngo iyo rero iyo nguyu yari mugufiya. Reka twisengere ubugufi bwose dufite mu Mana buve. Mushobora kuba mugufi mu ijambo ry'Imana, ushobora kuba mugufi mu buzima bwawe, ushobora kuba hari ibintu bitumye uba mugufi biducishije bugufi. Hari n'ibiza twari barebare bikaducisha bugufi. Hari inzira umuntu acamo zikaba zamucisha bugufi. Hari ibihe umuntu ageramo bikaba byamucisha bugufi. Ariko hari Yesu utujurutsa akabana natwe, agataha iwacu. Ngo arirukanka ajya imbere yurira umuvumu. Ntiyarebye ku cyubahiro afite, ko yari umukuru w'abakoresha b'ikoro, ko yari iki, ahubwo kuko ashaka kureba Yesu. Icyampa ibyubahiro n'ibiki byose n'agasuzuguro n'amatiku n'ibyaha bivemo, ahubwo duharanire kureba Yesu wazutse, kureba Yesu watwitangiye, kureba Yesu, turebe Yesu, duharanire kureba Yesu, kureba mu maso ha Yesu, kuko ntawamubonye ngo agume uko ari. Haleluya. Zakayo abonye Yesu, Zakayo ahuye na Yesu, ubuzima bwe bwarahindutse. Twe gushaka ikiganza cya Yesu, ahubwo turebe Yesu mu maso, mu maso, kureba Yesu. Haleluya. Ngo nitumureba nawe aratureba, aratubona, inyota dufite arayimara. Nuko yurira umuvumu ngo amurebe, kuko yari agiye kunyuraho. Cyangwa natwe ngo duhaguruke n'umwete wacu, dushakishe uko twabona mu maso h'Imana, dushakishe uko twabona mu maso ha Yesu, dushakishe uko twabona Umwuka Wera w'Imana muri twe, dukure ibi ibyatubuza ko Umwuka Wera w'Imana yakuzura muri twe, yadukoreramo, mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Ngo Yesu ahageze arararama, aramubwira ngo: "Zakayo, ururuka vuba, kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe." Yo, haleluya. Wa muntu wari uje kureba gusa ayihitira, noneho arayiwe. Yesu, turakwinginze, uyu mwaka utinde iwacu, utinde mu buzima bwacu, ku kwezi utinde mu buzima bwacu, uyu munsi utinde natwe. Turi imbere yawe, abiriwe basenga, bari busenge ku mugoroba, umuntu wese uko ari busenge kuri uyu munsi. Ngo abantu bose babibonye barabyivovotera bati: "Dorere agiye gucumbika ku munyabyaha." Ni ukuri, hari ibintu Yesu adukorera, abantu bamwe bakatwinubira, abandi bakagira ishyari. Ibyo ntibiguce intege, ntibiduce intege, ahubwo turebe kuri Yesu gusa. Maze Zakayo arahaguruka, abwira Umwami Yesu ngo: "Dore databuja, umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane." Ubwo kwihana, ku murongo wa 8, Zakayo yarihannye, arihana, ibyo yibye arabisubiza. Nguko kwihana kwa nyako, kwihana tukarandura icyaha, tukagisenyera ni mu mizi yacyo. Icyampa tukihana, tukihana neza, tugakurikira Yesu, kuko icyo yanga ni icyaha. Ku 9 bavuze ngo Yesu aramubwira ati: "Uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu." Haleluya, haleluya! Atwemerere Yesu aze mu byacu, aze mu mitima yacu, arushaho kuganza. Dusanzwe twaramwakiriye, ariko tumwemerere aganze. Ibyo yanga tubyange, ibyo akunda aba aribyo dukunda, kandi aba aribyo dukora, aba aribyo duhagararamo. Ngo kandi ku 10 ngo: "Kandi Umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye." Yesu, turagushimiye, turagushimiye ko udukunda, waje kudushaka. Twari babi, ariko uradushaka, uratubona. Haleluya, turagushimiye, haleluya, turagushimiye Yesu. Nawe agushatse ngo akubure, abashatse mu maso yawe barakubonye, Mwami. Natwe reka tukubone uyu munsi, tukubone, Mwami. Haleluya, duciye bugufi. Mbabazi zawe Yesu, tubabarire, tubabarire. Imibiri yacu turayuhagiye mu maraso yawe, umwuka wacu turawuhagiye mu maraso yawe, ubwo amazina yacu turayuhagiye mu maraso yawe, imikorere yacu, ibiganza byacu, imigenzereze yacu, imitekerereze yacu. Mwami, amaraso Yesu nasukure, hatsukure ubugingo bwacu nonaha, hatwoze. Tubaye nka Zakayo, twikubise imbere yawe. Tubabarire, Mwami, nubwo twaba ngo twari turi mu itiro dusinziriye, aho hose ntihabura ibitwanduza, ntihabura, Mwami Yesu, ibitujya ibyaha byo, ikintu cyose cyari kitubaruyeho, icyaduciraga urubanza, bari badusize mu rubanza, nabyo byose nibituveho, nibikurweho nawe, Mwami, mu izina rya Yesu. Maraso ya Yesu atwoze, maraso ya Yesu atwoze, maraso ya Yesu adutunganye ukane na gatoya. Duciye bugufi, Mwami. Icyo twifuza uyu munsi, tukubone, tukubone Yesu, imitima yacu ihinduke, tukubone mu ngo zacu, tukubone mu rubyaro rwacu, tukubone mu mirimo y'amaboko yacu, tukubone mu gusenga kwacu, tukubone mu gukizwa kwacu, tukubone mu nzira zacu zose, tukubone aho turi bujye, tukubone, Mwami, tukubone uturinda, tukubone udufashe amaboko, tukubone utwigisha, udusobanurira, tukubone udushaho kutumenyesha ubwiru bw'Imana. Tukubone Yesu, tukubone, tukubone duhinduke, tukubone ingeso zipfuye zivemo, tukubone twihane, tukubone duhure n'imbabazi zawe, Mwami, kuko turagufite, tugufite, ntitwifuza undi murengezi. Yesu, tukugize uwa mbere uyu munsi, uganze uyu munsi, ukore ko Zakayo agushakisha kugera nubwo yuriye igiti. Natwe turagushaka, Mwami, tukubone, tubone mu maso hawe. Ubuzima bwacu burahinduka, ubwa gikristo burahinduka, urugendo rw'agakiza, ubuzima bwo mu rugendo rw'agakiza, ubuzima bwo mu buzima busanzwe, byose biragenda bihinduka, ko ntawahuye nawe ngo agume uko yari ameze. Twuzuza imbaraga z'Umwuka Wera. Mwuka Wera, akorera muri twe cyane, gumya uganze, gumya utegeke, mu izina rya Yesu Kirisito. Urakoze, Mwami, ndagushimiye none n'iteka ryose. Amen, amen. Icyubahiro kibe cyawe, izina ryawe nirihimbazwe. Amen, amen. Shimwa, Mwami. Hareruya! Uwiteka uduha umugisha uyu munsi, twatuyeho umugisha wo guhura nawe. Amaboko yacu tuyafatanije n'imbabazi zawe n'ineza yawe. Imbabazi wagiriye Zakayo, ibambe uko wamugiriye ibambe, umugiriye ibambe ubiwe, iri ni ibambe ryawe, Mwami. Haleluya! Natwe imitima yacu iciye bugufi, tugirire ibambe kandi uturebe neza, uduhe amahoro, uturinde none n'iteka ryose. Haleluya, haleluya! Reka mvuge ngo umunsi mwiza. Shalom, shalom.